Reka twekeze muri ekipe ya siporo. Ukuri uyu munsi ku isaha y'i saa 8, ubuyobozi bwa siporo, abagabo bagera kuri 18, bari bamanutse mu Bugesera bagiye gusura ekipe ya siporo aho icumbitse muri La Paris Hotel kabisa hariya mu Bugesera. Rayon Sport, ndaza kubwira rwose bimwe mu byo rwose baganije abakinyi, ibintu birakomeye cyane. APR rwose ishobora kujya ibitego byinshi ku isaha y'i saa 8. Ndakubwira ko ubuyobozi ni abagabo batandukanye benshi benshi cyane bamanutse, abagabo batandukanye batari baherutse muri ekipe ya siporo bagiye mu Bugesera. Ni ku isaha y'i saa 8. Ndakubwira ni ibintu byabaye, ni ibintu byiza cyane berekejeyo. Ubu tuvugana rwose ekipe yatangiye imyitozo, ariko yatangiye imyitozo bamaze kuganira n'abakinnyi, ibintu nimeze neza cyane. APR FC rwose sinzi, ejo umukino urakomeye cyane kuko ibintu abakinnyi bamaze kwemerera ubuyobozi ndetse n'ibyo ubuyobozi bumaze kwemerera abakinnyi, ndakumenyesha ko rwose ibi bintu bishobora kubyara umusaruro mu gihe rwose byaba bikurikijwe. Kandi ndakubwiza ukuri, Muhire Keve we yivugiye amana y'isi n'ijuru. Ndakubwira ko ibintu bikomeye cyane, nanjye ubu nabuze uko mbisobanura, kuko ndakumenyesha ko ubuyobozi kuri prime ibintu birakomeye cyane. Ibintu byo kuvuga ngo 150,000, 200,000, abakinnyi batsinze iyi match rwose bamwe rwose bashobora kugura ibibanza kabisa, ibintu bimeze neza. Prime itabaho kabisa n'abagabo 18 b'ingaga, bamwe rwose mu bakomeye muri ekipa ya siporo b'ingaga, ariko abagabo bakomeye cyane, abitwa ba Kanyabugabo Haji bamanutse mu mamodoka y'umukara akomeye cyane, za modoka z'ama Range Rover rwose. Abantu bari ku mihanda babonaga imodoka zimanuka z'imikara z'amafime, bakavuga bati ibintu birakomeye cyane. So ngira ngo reka tugiye kugaruka ku mutoza Betinho. Hari icyo yasabye ubuyobozi, hari n'icyo rwose, hari n'icyo yagize gute yabemereye kubahereza ibyishimo nk'uko babikoze kuri Gasogi United. Muhire Kevin yatangaje abakinnyi b'aba senior batandukanye, ndetse nk'umukinnyi nka Master nawe rwose nk'umukapiteni udahabwa umwanya, ariko nawe ni umwe mu bavuga ijambo rikomeye cyane muri ekipe ya siporo. Bagiye bahiga, bahize ibintu bikomeye cyane. Robertinho nawe rwose yagize bimwe mu byo avuga byiza cyane ngiye kuba nakomozaho. So ngira ngo reka dutangire neza cyane. Ni inama yari iteganyijwe Rayon Sport nyuma kugira ngo mu rwego rwo gutegura umukino neza kandi ibintu bikagenda neza, bahise bajya gucumbika muri La Paris Hotel nyuma y'umukino bahuyemo na Gasogi United, bayikuramo mu gikombe cya Coupe de la cyangwa se mu gikombe cy'amahoro. Bahise rwose bavuga bati ibintu byo kuguma mu nzove, reka tujye gushyikira n'umwuka wo mu Bugesera turebe ngo ese biba bimeze bite. Bari muri Paris Hotel kabisa. Ubu ndakubwira ko imyitozo irarimbanyije ku masaha y'umugoroba rwose baraza kuba bari muri hoteli, barimo barya utuntu dutandukanye, barimo benjoyinga. So ndagira ngo ubwire ngo uko inama ndetse n'uko byari bihagaze nuko nk'uko nabibwiye, yari ipanze ku isaha y'i saa 8 ko baramanuka bakagera mu Bugesera byibuze ku isaha y'i saa 9, bakaganiriza abakinnyi isaha imwe, abakinnyi bagakora imyitozo yoroheje ku isaha y'i saa 10:30, ubundi bakaza kurangiza saa 11:30, ubundi bahita bajya muri hoteli bakajya gutuza, bakajya kurefreshinga, bakamererwa neza cyane. So nuko ibintu byari bihagaze. Rero ukangaruke kuri byinshi cyangwa se bimwe mu byo baganiye. Ndakubwira ko inama yatangiye hagati y'isaa 9:20 kugeza kuva ku isaha y'i saa 9:20 nibwo inama yatangiye, barimo batanga ibitekerezo bitandukanye kuri prime, ku kibazo cya prime. Bari bumvikanye ko bagomba kubaha prime y'200,000, ariko hariho abagiye bavuga bati gutsinda umukino, bagenda bateranya bateranya, birangira prime babonyeho ibihumbi bigera kuri 300. Prime ndakubwira ko rwose ubu ngubu abagabo batandukanye nyuma yo kuvuga bati reka tubahe prime y'200,000, abandi bagabo batandukanye bavuze bati reka tuyuzuze tuyagire 300,000. Abakinnyi ba Rayon Sport ngo ni ugupfa no gukira, ibintu birakomeye cyane. Bahize ubuyobozi bwa Rayon Sport bwabasabye ko icya mbere ntabwo ari icya mbere ni ibyishimo by'abafana na mbere na mbere. Ntabwo turita ku bitego twatsinze, ntabwo turita ngo twatsinze kimwe cyangwa se bibiri, icya mbere ni ibyishimo by'abafana ba Rayon Sport. Bababwiye ngo ikintu mugiye kudukorera cya mbere ni ukudufasha kwishimana n'abafana ba Rayon Sport, kandi mukabidukorera byose ibintu bikagenda neza cyane. So ngira ngo ibyo ni bimwe mu byo rwose bakomeje kugenda babasaba. Abakinnyi batandukanye bagatanga ibitekerezo. Abakinnyi benshi ba Masita bakavuga bati. Ekipa APR FC nta kintu turusha uretse amafaranga yonyine no kuba abakinnyi ba APR FC baba bari motivé, nta kibazo na kimwe bafite, amafaranga bayobonera ku gihe. Ariko ku by'umupira cyangwa se mu kibuga nta kintu gici, nta kintu rwose, nta kintu baturusha. Baravuga bati: "Natwe rwose twayitsinda, kandi nitubishamo imbaraga, tugakoresha imbaraga zacu zose uko zakabaye." Iyi ekipa ya APR FC rwose, nubwo bavuga ngo baguze abakinnyi bakomeye cyane mu kwezi kwa mbere, ariko natwe ekipa yacu ntabwo yoroshye. Turi ku mwanya wa mbere, niyo mpamvu turi ku mwanya wa mbere nyine turakomeye. Ready nyine, impamvu turi ku mwanya wa mbere nuko dukomeye. So tutaragera kuri Muhire Kevin, abakinnyi benshi batangaje amagambo akomeye. Ba Suleiman Defe yishimiye kuba agiye gukina derby ya mbere hano mu Rwanda. Yavuze ko nawe rwose ku mbaraga ze ndetse n'umupira azi, nawe rwose ngo yiteguye gutanga ibirenze ibikenewe, cyangwa se agatanga ibikenewe ku buryo intsinzi ishobora kuboneka, abafana bakishima muri rusange. So ngira ngo abakinnyi bavuze benshi, hari ibyo rwose, hari ibyo bavuze byinshi tutaragarukaho. Ariko Muhire Kevin yitonze aravuga ati: "Ngewe rwose icyambere kinshimishije ni uko muturi hafi kandi mukaba mwatugezeho, icyo nicyo cya mbere nakwishimira." Aravuga ati: "Njyewe nko ku ruhande rwanjye nuko rwose APR FC, mbabwije ukuri, nta kintu na gito iturusha." Nk'uko nababwiye kuri Master, nuko Muhire Kevin nawe yavuze ati: "Uretse ikintu cyo kuba APR FC ibona amafaranga ku gihe, abakinnyi bakaba bameze neza, naho ubundi turi ku mwanya wa mbere, kandi impamvu turi ku mwanya wa mbere nuko dukomeye, kandi igihe duheruka guhura ntabwo badutsinze." Nicyo kintu rwose gituma rwose bumva ko bafite imbaraga kandi birashoboka cyane. So ngira ngo ku mutoza Betinho, mu Gifaransa cyinshi n'Icyongereza bivanze n'Igiportugal, avuga ati, avuga muri rya jwi rye mwana namwe muramuzi, yavuze ati: "Reka mbabwize ukuri, ngiye nkunda derby kandi niteguye." Na aravuga ati, ariko yamanje aravuga ati: "Ntabwo byoroshye, ariko reka mbabwize ukuri, iyi match iyi ngiyi ikorwa n'abakinnyi ku giti cyabo." Ati: "Ni match y'abakinnyi bakunda bagomba gukina gupfa no gukira kandi bakanyitangira neza cyane." So, icyo nakubwira nuko rwose natagiye muri byinshi ngo mvuge ibintu byinshi, rwose bamanitse akaboko baravuga bati: "Turiteguye twese, twese turiteguye, turi gusenyera umugozi umwe." Nakubwira ko abagabo 18 rwose bamanutse, abagabo batandukanye benshi cyane, ba aba rwose ba Musoni Proda benshi, abagabo benshi cyane, benshi natarondora ahangaha rwose, abagabo benshi cyane b'ibifi ba Rayon Sport bamanutse. So ngira ngo ibyo rwose byinshi bavuze ibyinshi, nka ba Tadeyo bavuze bati: "Twebwe uruhare rwacu ni ukubahiriza amafaranga, tukamotiva kandi tukabereka ko turi hafi, tubari kumwe, turi kumwe twese." So abagabo nka ba Paul Muvunyi baravuga bati: "Turahari neza cyane, turiteguye kuba twababa inyuma, kandi twese turi kumwe muri uru rugamba rwo gushaka igikombe cya shampiyona." Ngira ngo muri rusange urumva ko ni ekipa ya siporo kuri uyu mukinnyi bayiteguye kurusha indi mikino yose bakinnye muri saison cyangwa se muri iyi mikino 15 yashize. So ngira ngo ku bakinnyi benshi batandukanye rwose bavuze amagambo menshi atandukanye, kandi rwose bari mu murongo umwe, bari mu murongo umwe. Kadimu Ndiaye batangaje bavuga bati: "Tumeze neza natwe rwose." Barabaza ati: "Se hari ikibazo mufite?" Wenda ikibazo ntabwo cyabura wenda muri Rayon Sport. Aravuga ati: "Uyu mukino muwiteguye gute? Mwese mumanike akaboko muvuge ukuntu mwiteguye uyu mukino." Bavuga bati: "Tuwiteguye neza, kandi uyu ni umukino ushobora kugurisha mu makipe meza kandi atandukanye yo ku mugabane w'i Burayi." Avuga bati: "Uyu ni umukino uba uri kugaragara ku masikirini menshi." So ngira ngo ni ibyo ngibyo naba mvuze. Ubwo icyo wamenya rwose, umuhigo ni ugutwara igikombe no gutsinda APR yose, nibyo bibaraje inshinga, nibyo rwose, nibyo bibumbiye kuri iyi nama yabaye. Ariko ikintu abakinnyi bishimiye ni uko ubuyobozi bwamanutse bukarya kubasura, bukabaganiza mu kanya rwose abakinnyi baba bari kwenjoyinga mu gahoteli bita La Paris hariya rwose mu Bugesera. So ngira ngo reka mbaseze, mbabwire ngo murye ibihe byiza cyane kuri uyu munsi.